yarabanje muri stade ejo naye no kuberamo ibintu by'inama y'abamotari aranaserera cyane kugera nubwo n'umuyobozi we yaje kumubwira aramubwira ati kuri mu biki ntasoni kwe hakamu usaraguri ngo nongo ibi nibiki ngo ni gutwara mu ati stade hano turi mu Rwanda turi Kigali iyi ni stade nimera byo ni stade yo mujyi wa Kigali si yanyu si ya police ngo nongo nibyumvikana ngo kuno match utangira ngo amotari ngo inama ngo disturbing abakinnyi manje uri Kigali kabanyamashagara kandi Kigali yo match nalo gayitoje kwebwe twibacha na police amini twifite ikibazo abamotari hari ibyo leta ushaka kubaganira bakaje kumuro nini bajyamo bagakora kazi kabo neza wari murabireba muri angle imwe none baranamusobanura baramubwira bati aba bantu inama irarangiye bagiye kugenda match ratangira baki ngo nongo simbyumva hararakara bisaba yuko urabona yuko fande wa police ni umuntu ucisha make aramwegera amwe ati calm down aro igice cyambere byaragaraga comediane yari yabanjemo ba Savio yabanjemo akinyi bose bakina ba offensive gusa yose kwa kinisi ya Savio 10 urumva yikoresheje n'umwana wundi umwe witwa Pacific atakinishije ba Valerie atakinishije ba Martin Median iragenda ibashambarde irarangira. Yo skip abona gross namuhajire muri Median. Yes. Muhajire na Savio n'umwana twa Pacific. Abantu bose bakina bavanze. Irangaye. Gorilla ramwatakira muhaga. Yatangiye kumuhamagara ku munota wa 30. Umutoza kirasara ngo ati "Je nahagurukije ba Valerie n'abandi bakina na Median. Reka bashyuhe tubashyiremo. Tureke gukomeza kwemera ko Median yece irangara gutya." Ngo nongo buretse njavugaga numva nari mwibereye iruhande ati byihore kugeza ubwo kirasa ku munota 60 yabonye atari kumwumva afata decision amushyiramo atabyumvikanye aramuhamagara ararakara yandika ama message menshi kirasa ramwihore nibwo baje gutangira equipe Median maze gufunga bashyiremo umpeti witwa Eme ntirushwa Eme ahitazara arakaba hagati ashyiramo imbaraga none babariye muri Median atangira gutanga imipira myinshi mu mpande none batangira gutera amacross nibwo ndashimiye Dominique yashyizemo ibitego bibiri by'umutwe equipe ivamo ivayo gutyo ndabyibuka tujya no kubimubaza muri interview yaravuze ngo abanyamakuru ngo hari ukuntu ngo basa n'abashaka kugaragaza ko ibintu byarangiye mu cyango bimeze nawe ngo kandi nta kimeze nabe iyi ni equipe yagiye gukina kwa espoir bamu yasabye iminsi ibiri mbere yo kugenda mbere ya match donc deje urava umva ageze yarahakubitira arakubitwa arangije aranabwira ngo ntimuhita ngo nibate batangwa reka abakinnyi baryame ngo baruhuke ngo bazataye ejo ngo baruhuke ifaranga bararifite ifite ikibazo n'umuntu acting a professionally ndanabyemera ni nabyo duha twese sister uko amakipe yacu agomba gukora kinyamwuga kubahiriza amasaha y'abakinnyi yo kuruhuka yo kuryama n'ibindi ariko turashaka kugaragaza iki police yahaye notari ikintu icyari cyo cyose bamuhaye kwica agakiza bamuha buri kimwe cyose bamuhemba neza bamuhembera igihe abakinnyi bahembwa neza so utwo tubazo twatuna hato nibarize bitazidahari bigomba kubazwa nyine ubwite reka twiganane ku mikino itegerejwe kuri uyu munsi imikino yaraye irangiye rero nuko yarangiye muri rusange la jeunesse inganya na police bibiri kuri bibiri musanze inganya na Rayon Sport busa ku busa Kiyovu Sport na Marine kimwe ku busa hanyuma ikipe ya Bugesera inganya na Gicumbi ubusa ku busa hanyuma rero uyu munsi yari imikino ikomeye cyane ubu tuvugana ikipe ya APRFC igomba gukinira inyagisenyera ye amagaju arakira APR umukino barera kuri stade ya Nyagisenyi hanyuma undi mukino utegerejwe uyu munsi ni Etoile de l'Est yakira ikipe ya Mukura Victory Sport hanyuma undi mukino utegerejwe ni Gasogi United yakira Sunrise kuri stade ya Kigali Inyamirambo iyo ni imikino yose iteganyijwe uyu munsi hanyuma na Etincelle yakira ikipe ya AS Kigali nabonye kuri Twitter ya AS Kigali ejo bandikanye ko abakinnyi barimo barakora imyitozo bameze neza cyane imikino tuyitege iki umukino wamagaju n'ikipe ya APRFC n'imikino muri bukurikirana kuri radio Rwanda mugenzi wacu Rugangura Axel Garso Bomba yamaze kumanuka afite ibikoresho byose bituma atugezaho umukino gatanu kuri gatanu ubera inyagisenyi hagati y'amagaju hagati y'amagaju Umuntu ndiye kumanukira mu mutaka mu ndege rwose ariko musanze na ntuzariye yabwatse mfite forme kabihuza musanze hari inzira umuntu ahita acamo direct atagara mu musanze aya naye naje kuko ejo rwose yarangiye ngo rukajya muhanga ubwo ubwo akagera muhanga ubwo nibyo ari bukore
Ende Axel. Ara yarari hano. Axel yakoze n'icamagezo makuru mu gitondo. Yarambwati migikoresho nkiraranire wa muntu. Yarambwati rwose igikoresho reka nkiraranire wakoresha ya match ariyo twari ku musanze. Ubonari nzi uko wenda ari uhita komereza. Ah. Meze cyane. Amara twitegeke kikuri mu kino w'amagaju. Ndabona uwitwa Bosco uri Nyamagabe avuga ati ndahamagara abakunzi b'amagaju aho bari hose. Muze twongere twuzure stade tuyivuze tuvuze ingoma atwakira ikipe ya APRC kandi tuyitsinde atabafana bazamusebe ya kitabi mushubi cyanika na gasare ndati ni mubanguke cyane twizeye ko umukino hape n'amagaju za kuryohera ijisho kandi tugaza no kubona intsinzi ni Bosco uri Nyamagabe ni match ifite ange cyangwa ni nyagisenye kibuga kigoranya nyine na n'amagaju ahagaze neza mu kicuro cya kabiri baza gutsinwa n'ikipe ikomeye. Ah ntago match yoroshye, ntago yoroshye kubera ko kiriya kibuga nacyo ntiwakizera. Buriya cyanya gisenye ntabwo ndayizi. Meruka yo wundi mukwambere ngo najye mu matariki ya nyuma. Ni kibuga noneho cyabaye kibi cyane kurenza uko twagitekereza. Haje mu bwatsi. Haje mu bwatsi. Noneho imvura iguye hareka bikizuka kibona ko ari ikiziba. Ubwo rero kurande rwanye mbona ni match apel shobora gukina yigengesera ivuga iti reka tworoshye tworoshye ntidupanike ntidushake resulta y'ibitego bihambaye nibura tuzakorere akazi Kigali gusa nanone ku ruhande rwa ekipe y'amagaju nabonye na ekipe nabonye mu buyobozi ngo bw'akarere busigaye buyumva cyane harimo na vice mayor ukunda umupira w'amaguru Ligane baraganiriye bita Tade n'umwe mu bantu bakunda umupira w'amaguru cyane ugashyiraho rero ba SG banga ba Martin navuga ngo ekipe ya Perfect football club uyu munsi yagushaka gutsinda ariko birayigora kubera kibuga cyayo ari nabyo twabonye ku munsi w'ejo mu Musanze ama equipe menshi abafite bino bibuga nyine by'ibita navuga ngo by'ibyatsi biri bimugunguzi cyangwa bidakoze neza ama equipe y'Kigali amenyere gukinira ku matapi n'ibindi birayagora cyane usanga bagenda bashaka resulta nyine iri positive badakeneye kugira ngo ikintu nge nashima kuri bari abantu bari kuyobora equipe y'amagaju ubu ngubu cyangwa se ubuyobozi bw'akarere buhari ubu ngubu yaba vice mayor Tade ndetse na mayor bafite projet ryoshye bafite projet bise ngo ni bari abagabo bombi nta n'umugejeje imyaka 40 for information n'abajene Tade ahubwo ushobora kuba barakwisubira cyane muri kaminuza gato cyane ni inshuti n'abantu biga imbere yanjye gato cyane n'abajene bafite gahunda rero yo kongera nyine kugarurira amagaju niyo mungere Ede Brand nawe aracyari muto cyane ni bato rwose iyi proje yo gukora nyine kongera kugarurira icyubahiro cy'amagaju ni proje ngari ubona ko mu byukuri amagaju imwe mu ekipe yashinzwe mbere cyane mu Rwanda abantu bakunda kumva nyine ngo amagaju niyo yari ay'umutware Rutaremara ashinzwe n'umutware Rutaremara yesi ni amagaju n'ikipe ya kera cyane so ubundi abantu bajya muri sitware ikibuga cyiza urumva urabona za mukura z'itandatu gatatu Rayon Sport itandatu gatanu Kiyovu itandatu kane ariko amagaju barayamanukana nayo kubw'umwami so urumva rero baravuga bati aya mateka meza gutya y'ikipe ifite izina rinini tugomba kubibakira tugakora ikipe ikomeye so hari icyo kintu cy'ibikorwa remezo bashaka gukoraho kugira ngo ikibuga kibe ari ikibuga cyiza ariko afite gahunda yo kuzamuka mu cyiciro cya mbere byanga byakundi isezo ubona ko ari ikintu yashyizemo imbaraga n'ubushize yari ukuntu bitagenze neza ibintu nyine ntibazamuka ariko wabonaga bari hafi ariko uyu mwaka kabisa urabona ko bafite mu hari ukuntu imisifuri itagenze neza kuri bo kabisa ntitwabica ku ruhande ariko uyu mwaka ubona ko bari determine bafite icyo bashaka urabona ko rwose imbaraga ziri gushyirwamo ni nyinshi cyane ntekereza ko rero nibakomereza aho ngaho vraiment ni ikintu cyo gushima bashobora kuzongera kugarura amagaju aho yahoze kongera kuba ikipe ariko uzikera abantu bavuga ngo ikipe yagiye nyagisenye bamaze rutagarama kuri Radio Rwanda nyagisenye wumvaga hari ibibuga byari bitinyitse twahakoreye match kuvuga ngo zebre wagiye gukina na zebre igicumbi wagiye gukina n'ikipe iyi yabaye Rutsiro ikipe yitwaga Hope no si yariho yitwaga Kibuye FC Kibuye kuri stade Gatwaro cyangwa amunitse gukina n'amagaju inyagisenye cyangwa data we mukuru icyo gikiri kuri kamena bahita kumbe ya itebwo zabaga ari match ziremereye cyane so dukeneye ni nacyo kintu muri uzarebe mu gihugu cy'Ubwongereza niyo mpamvu n'umupira waburyo wa ama ekipe
na ama ekipe y'abaturage donc communauté yaho ubusanga biyumva baye ekipe ubuzima bwa ku mukecuru kugira ku musaza bazi feeling abazizi sasa abanya basaza bari ze leads yazamuta reba abiyati je kuva na habaho iyo ma ekipe yose dore rero cyo twavuga ama ekipe yose araje atuye mu mugi kandi iyo communauté y'abanyamujyana muri Kigali naga ariko mwese mwabona iyo fan base kubera iki buri wese ara nice Kigali razo ni ekipe y'abanyamujyi abanyamujyi bakunda rero nape nizo ekipe bakuze babonazi barije ritazi bamusara wenda na cyo vu sport na police